subwo naba naraguteye inda ryari duheruka na ryari kandi Petro de niwe wakugize inshuro nyinshi njyewe ninde wakubeshye njyewe nagutenda ariko ndabyara njyewe ninde wakubeshye ko nerinde njyewe ndabizi neza ndi ingumba ndi ndabizi kuva nabyo navuka ndi ingumba byo ndabizi warangiza ngo ikingo njye nagutenda nta nisoni kumva nta nisoni ufite ndi ingumba bimenye we uzashakira ahandi ubwo rero umwumva rero azikayishyiraho nka nyeye unagutenda iyo ni imikino ahubwo reka tureke kwiteza abantu dore ndi muri bisi oya ibyo mbwira byose subwo naba naraguteye inda ryari duheruka na ryari se mani winda nayo imikino gabanyamana hamagara Peter ndabizi niwe ushobora kuba waraguteye inda niwe mwari muhararanye kandi Petro de niwe wakugize inshuro nyinshi ariko urumva ari nde wagutenda se reka tureke kwiteza abantu birahagije dore ndi muri bisi kandi nanagukoma ngo turabivuga nuri mu rugo ujya mu rugo ngo bigende gute ako wasize ubwo isura mu rugo kugira ngo bigende gute urajya mu rugo kugira ngo bigende gute ngendo baneze